bikunze kugaragara iyo abasore bari mu rwiyuhagiriro cyangwa bakuyemo imyenda bari kumwe, noneho umwe akareba ku gitsina cy'undi agasanga ari kinini kurusha icye, ndetse ufite ubwoba ko ufite imboro nto. Ubundi igitsina cy'umugabo cyafashe umurego kiba gipima hagati ya santimetero 12 na 15, naho kitafashe umurego kigapima hagati ya santimetero 8 na santimetero 10. Ubundi iyo cyashyutswe cyafashe umurego kiba gifite umuzenguruko wa santimetero 12. Niba rero utekereza ko igitsina cyawe ari gito, urebere kuri ibyo bipimo. Ariko hari imwe mu bishobora gutuma igitsina cy'umugabo kidakura bitewe n'indwara. Ubundi kiba kinini cyangwa gito bitewe n'umuryango akomokamo, cyangwa imirire ye, cyangwa amatembabuzi agenga imikurire y'umubiri. Ariko niba ukeka ko igitsina cyawe ari gito, ntuzagire ubwoba ngo wahamuke. Kuko iyo uhahamutse bituma kirushaho kuba gito, cyane cyane iyo uri imbere y'umukobwa cyangwa se imbere y'umugore. Ibyo ari byo byose, igitsina kinini si cyo cyangombwa, ahubwo icyangombwa ni ukumenya uburyo bwo kugikoresha igihe cyo guhuza igitsina.